Bayijani, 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 njye kwahira bayijani. Eh. Jesus. Bimeze gute? Ni byiza, nari nje kukureba ngo tujye kwahira. Inka nze, inka nze, inka nze, inka nze, inka nze, tugende. Eh, banguka. Ariko turajya gutura na za voka. Eh, naho turajyayo ko hari ibiti by'ishendamya turi bujye kukiba. Ariya epfo kwa Nkuba zimyo. Wakuri wa mukecuru abavoka ziryoshye ndazizi. Jewe voka ze zinteye isesemi kuzirya kubera iryo zina ryiwe. Sha, ariko ubutesi cya mbere nikijya mu nda. Okay, ntari tugende. Tugende, nta kibazo pe. Eh, bayija, byibutse uragenda nta mufuka ujyanye? Sha, icya mbere ni voka, urabona ifite imivugo mikeya. Okay, ibi tugende, wenda wamwanyahira. Things say they wise. Uretse tutaragenda, izo tutora zose umenye ko ariryo uri bukugenere. Ariko sha bayija, kuko uri iki? Ariko wamuvuna muheto we, igiti cyose si jyewe wakizanye. Ariko uno musiga busara nyakuvuna umuheto we, ibyo nibyo wankangisha. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Iyo umuntu ari mukuru aba ari mukuru, emera ngo uyobore. Jesus, Jesus. Nyagukurinda mu ziko we, uzi ko ufite ubwonko wagira ngo ni itorosho bakuye mu mazi. Kandi sha, ndakubomora, reka nkukoresha nani zijya kunura noneho. Ariko sha, uzi ko upfuye uhagaze? Kuba aka kanya upfuye uranutse. Ni gute ikintu cy'igisaza cyitora kigatonganira afuka kitazi ko kiri bunazibona? Kabona rubi gatumburune gatumburune hanyuma ugatuma mbura avoka zanjye. Sha, ibibazo niyo muri avoka zanjye we, sha naguhitana. Gaterwa amacuma acanye akenge se agatima se enda gusa ubwo vuga utazi ko ziri bunaboneke nizo zakuvugishije amangambure. Kavugishwa ibuhiri iki, kavugisha imvura ibiri, kandi sha numvise ngo utera umwaka. Ariko nyaguterwa ibisongo ku mutima we, ninde wakubwiye ko ngiwe nera umwaka? Ntubitinze hose sha, ntabyo narinzi nabyo. Gatingwa kuri wese kagenda mu kuboko wa kabwera we. Gatumba turiko se mabondo yinjire, uranyita kabwera wanyindi, kabwera wa nyoko wa so wanyu wa nyoko wanyu wande? Kandi sha ubu nakwikoza ibicunga kwikubitira imbwakazi y'ubushye cyambere gatari kubangana. Kanatinya gusura ngo kadapfa, ariko nyumva ivugonyo kaba gahagaze. Ariko sha, uzi ko nyuma koroye ubu mutambitsemo imbwa y'urushyi, ibi byose byahita birangira. Ubundi njyewe nakabivuze nabikoze maze nkanakwemeza tukareba imbwa n'umugabo. Umva, ni ukuvuze ngiye kubara gatatu, nuba utaremera yuko ari njye ndi bukugenere, ndahita nkudiha rimwe. Kabiri, gatatu, ntabyo nemeye, ngaho gira icyo ukora. Se urashaka kurira? Nari ibingizwe nawe sinkurega. Bayijana amaze iminsi najya kumusura. Sha, reka ngereyo. Sha, noneho reka mbanze ndebe ko nta muntu uhari uri bugutabare, mbanze nkumotse kuko ntabwo nakugiha wowe ngo mbivemo. Reka mbanze nshyire urwunge rwawe. Murimo murarwana, murimo murapfa iki? Murapfa iki mwa bantu? Nimusigeho. Mba wa mugabo we, reba ibikureba, ibyo njye n'uyu muhungu w'ibyivangamo cyangwa mbadihane. Ubundi wakihoreye nkakwereka ukuntu bakubita imbwa y'umusaza. You think say they wise? Ariko ni iki mupfuye gitumye murwana? Unyumva uno musiga wose umbwira ngo nitujye gutora avoka, ningemera ahita ambwira ngo ndarangenera, urabyemera? Ni musige mwese. Ubundi izo voka zirahari, ariko iki kigabo ni ikihehera, ntabwo nawe nkubwiye ko tugiye kuzitora. Waraha b'imbwa bose inkori kabisa, koko murimo murapfa ibintu mutazi niba biri bunabone. Mana mbabarira dukize, nawe ubundi ndumva upfa utangiye kunukaho. Aha ndumva ibyanyu wa nta wabyivangamo, ngaho nimwicare nababwira iki. Ikibazo ni uko wakomeye. Wa mugabo, uzi ko uri umugome? Ngo mwice, mukubite, mwice bafunge. Umva, ngende rahira ku izina ry'Imana, ngiye nindamuka nkwiswe nawe nta muntu uzagukurikirana. Aha ndumva wamara amaji, reka mwice nyine, nta kundi twagisha, reka mwice.